Igikorwa ikintu you know pakura mu ramuja jagraje mu rwanda bibanze ko njagaraje nibi byakuzanye ikiyozo rako twakomeza nagisubijwe azanza mbwire kabisa umuyaji hurry up babe just ikintu wishimira ukunda kurusha ibindi that's fine amahoro amahoro kandi abamo biranajyanye ari amahoro n'amanota watori Wow, dufite Chriss Eazy ikintu none aha dushaka mu yamfatira telefone y'abakunzi bacu mwohereze ariko cyose ntabwo dusubijwe arasubije aho ya ugisubije amanota n'amahoro wagwa